uzareba utarabyaye uzareba keza suko gusuzugura ko wikomeza kumbaza ibibazo bijyanye n'undi mukunzi ibyo uzabimbaza ikindi gihe aka kanya kuki uri kumatiriza mu bandi kuki ibintu byose bijyana mu bandi ngo nukunda n'undi mukunzi ngo n'iki nacyo nani wonyene nago ndabijyamo babarira wambabariye nta n'ibyo uzajyamo wenda nzabijyamo simbizi kimwe nuko nuwo turi kumwe ashobora kubona ko yayobye nibyo arimo ari amafuti akongera agahindukira akaza tugafatanya kino kintu kiba kibaye nk'isomo umuntu gukatira nyuma y'iminsi 4-5 mukundanye utanye abayigisi bawutanye kujya ubohereza utuvideo wa posting batera ko mutwa bati nyine nahisemo bakaguseka nene ibintu babambwira ejo ndambwiye ukuntu nyine ngo ushaka kumupropose wabyihoreye mana reka mbise kuko birasekeje nubwo bibabaje bambwiye ukuntu nyine nguri gutegura ngo kumupropose ngo kamwambika impeta ejo bundi akimara gukomera urukundo naye nashyuke naye nahiye ushaka kugura impeta ibiki none nyuma nyine byose bibaye zero ibyo byose nyine bibaye zero nyine nibaze akabyitwaza anambeshyera byibura niyambwira ati okay sinyishaka ko dukundana kubw'impamvu zanjye bwite sava wena ne kuvuga ati byo ragize n'ukuri nuzi umuntu kwanga akanakubeshyera Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha si ngombwa kwirirwa ujya ahari aho uri hose arabikuzanira agufasha kumenya niba ugukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma agufitiye umuti utuma abagore bakundwa umuti wirukana ibisambo umuti ugaruza ibyibwe atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo umuti uvura inyatsi umuti wo kwihorera ku mwanzi umuti w'insinzi umuti wongera ubukungu indwara zananiranye amarozi y'ubwoko bwose ahumanura kandi abantu bahumanyijwe atsirika amarozi y'ubwoko bwose ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi akoresha imbaraga z'abakurambere akoresha kandi amahembe y'inkorongo aragufasha wowe urwara igifu impyiko kubura imihango guca imyeyo ababuze urubyaro abashaka uruhereko abarwaye asima diabete iseru kubyimba amaguru kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga muganga aragufasha muhamagare cyangwa umwandikire kuri WhatsApp Bayikazi bakunze bacu mwese mudukurikiye ni kuri Keza TV show nk'ibisanzwe nongeye kubasuka nifuza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi kundi rakanezere ko mumeze neza mwese aho muri arabari mu Rwanda ndetse n'abahanze y'igihugu mwese ndabasuhuje ndabashimira cyane ku nama n'ibitekerezo mugenda mwandika muri comment ni benshi mugenda mugira inama kandi zikabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi ndizera ko namwe mumeze neza ku bitekerezo byanyu ndetse n'izindi nyunganizi ndetse n'ubundi bufasha mugenda mutanga ku bantu tuba twaganiye nabo turabashimira tubikuye ku mutima uyu munsi turi kumwe na Souvenir watewe indobo Souvenir ntibikurakaze mbivuze gutya ariko kuko niko bimeze ntago ari guseseza tuvuga ibintu niko biri wakabaye bicara hano uri kumwe na Sheri ariko nyine byarahindutse impamvu twicaranye rero nagira ngo mubaze numvise akomeza kuvuga ijambo cyagiye tuganiye numva akomeza kuvuga ijambo ngo hari umuntu ngo mu diaspora ngo Shania niwe utumye batandukana ariko nkajya numva kuko ari ubwa mbere wari ubivuze tukumva ni brag biri seriye nagira ngo tubwize ukuri icyo kintu uvuga ni icyanyacyo cyangwa nawe ugiye kuba nkaho uvuga ngo urakeka cyangwa barakubwiye urumva njye nabikomoje mvuga ngo barambwiye yego ariko ndonya ndavuga ati nubwo bambwiye nge sinabihaye agaciro yego kuko ngenzi ko abantu iyo babonye mumeze neza barabasenya nyine kuko ari abantu rega batifuza kubona mwebwe museka mwishimye iki ibyo ari abantu benshi batabikunda so rero ngiye sinigize mbe agaciro mvuge wena ngo nimba byarabayeho ngo nanjye nze mite mbimubwira byaba ari byo byaba atari byo nge ntacyo babimbwiye icyambere nuko mbona amaye umwanya yanyubashye mbese nyine nta kintu cyahindutse bitewe nuko twari tubanye none rero aho babimbwiriye icyanyindutse ko ari byo nuko yahise ahinduka nawe urabibona ndabibona kandi nawe warabibonye n'abantu barabibonye ko Shania yahindutse so rero ntumva sene kubikora hiki ngo byumvikane ko nyine ubwo ibyo bambwiye nanjye nibyo ubona nyine ko kubwo arahari ubwo arahari nyine kubera amafaranga aransize kandi nanjye neze nge ntabwo nkora cyane undi umusore w'i Kigali uhiga icyo gihe nyine nkuko wabivuze yaba akurikiye amafaranga
cyangwa none se nanone uwo muntu akamubwira ati niba ushaka ko dukomeza gukomezanya tandukana na Souvenir ko si twakundana nawe mukundana nabyo birashoboka. Izo kintu cya kibabaje se nuko ibyo byose biba byarabaye ntahita bimbwira, ahubwo we akabimbwira yarananyemereye ngo dukundanisha. Ibaze nyine twakundanye kuri zingahera hari zinga ko narafashe itariki mbari cyari tujya kuri giriti ndumva harace ari mu turi zingahe 5 esheshatu twakwa hari nko kuyambere hari nka 30 cyangwa 31 urumva turakundanye bukeye bwaho ngo nibwo ngo yamfashe wibaza iminsi iciyemo ese yagufashe muri kumwe yese nanasobanukirwa wibaze kuva ku itariki 30 tu itariki hafi usuri mu 8 nimba atari 9 cyangwa baza turi no mu 10 sibyo simbyitona amateki simba nyitayo bite n'igihe wabona ikigano uzagisorera ureba iminsi yose iciyemo yaranyihoreye tukajya tuvugana bisanzwe mbone urukundo ari urukundo ahubwo cyagiye ukamamagara ngasanga nibwo yabivuyemo. Byumvikane ko ahubwo we ibyo avuga arabeshya kuko aba yari ukuri yari kwitambwira ati tubivemo. Urabize nawe akundanye n'umuntu ukamufata ari mu makosa batumukatira nta nubwo wavuga ngo urijishe cyangwa ngo uramara ngo uvuge ngo namwe gakeza ngo urindire icyumweru kangiye nkubwira ko na nyuma yaho twari tumiranye neza ibintu ari ibisanzwe. ahubwo cyagiye twereka ifoto njyewe nabura impamvu nacecetse nkanga no kubivugaho cyane nabuze ikintu mvuga. None se nimba umuntu anyeretse ifoto avuga ngo ni kanaka kandi njye nari bangasanga si we niwe abafite urwitwazo nanze wenda kugira ngo atabona ko musebeje ariko mu bigaragara nyine ariko ku rundi ruhande Shania ndamwumva reba ubuzima yibereyemo urabubona rero buriya Shania niwe mukene wa muri iki gihugu. Oya si we. Hanyuma se abantu bose babakene bakoresha uburiganya cyangwa kubeshya abahungu b'abandi kugira ngo bave muri ubwo bukene. Ahubwo se ibyo ngibyo byamumariye iki sahemuka ntacyo bibimara ibintu by'ubuntu bigendera ubuntu none iyo uhemutse biragukurikirana. Bivuze ngo yagombaga gutuza nese ubundi ko atapfuye ni yarabayeho aho twamenyane ni yabagaho abantu se nibabonaga ko atangiye guhinduka mu bushobozi bwanjye n'ubwa mbere ni ibi bintu yankoze dukundana hambere muri ya myaka 3 ishize nako twarakundanye wa mugabo waturuka Kenya azanye udufaranga tungahe aramushuka abarantwaye aramutwaye parudo amutwaye babiri bagiranye ni vaniramo akanje karenge none akakanya nano turakundanye haje ufite amafaranga yisaguruka byumvikane ko we icyo kiri imbere na amafaranga aho yayakurikiye nako aho yahereye yakurikira byamumariye iki nta cyangara kubera ibyo byose neje ubundi azagaruka yangaye ubundi kintu kireka iyo ukuyemo isomo nibwo ukireka ese buke dakuramo isomo we nimba abona ko ntaryo arabona nyine ubwo none se ibyo uriya papa mbyirire yakoze ni babibonye wose si yaje kubera amafaranga uriya nubwo tumwita papa mbyirire uracyari nubaje yamwakira nubaje yamwemera ko aracyari umugabo we ubundi ikintu nabonye kiba muri riske sibyo gusa ntabwo byatuma udakunda umuntu gukunda umuntu watandukanye n'umugabo ariko uwo mugabo bakivugana ongeraho ngo bakivugana baba baratandukanye mu kubera uburakari n'umujinya ariko igihe cyose bahuye barongera bagasubira. Ngibaze rero ko umugabo we papa mbyire nayo n'ikibazo namugiragaho uko we numvaga rwose aho bigeze wapi ahubwo ikibazo kiri kuri uwo nguwo wo hanze aho papa mbyire aho yanera ubwo. Ikindi kintu wenda Shania yasiwe mukene wenyine uriho pe ntago ari we wenyine abona ibintu bisekeje urumva se wenyine mukene ariko none burya hari ubuzima umuntu abayibereyemo yagira gato yabona akantu gato kamukura muri bwa buzima niba umugabo avuze ati fata 50 wishyura inzu urumva akavuga ati fata 30 ugenda uhahira abana gusa we yaba kikubaza icyo umuha 2 tuvugishije ukuri. Uri kumva ndi kukubwira icyo gihe byaba bihuriye he no kuvuga ngo niba we amuha 100 ngo yishyure inzu cya 50 uwo kazana 500 ngo hahe undi amuha 20 ariko nyine bitewe n'ubuzima umuntu yiberamo ubwo mukuru umuntu ugukunze umuntu muhorana numva nibwiraga nagiye kumureba mu rugo mumenye uko nameze n'abana umva Souvenir birashoboka ko nawe wari kuzashyira mu naremeraga sasa nimba narakoreshaga 2000 cyangwa 3000 nkigomwa tukayagabana mwohereza kuyana w'abana amere neza n'abana be bimere neza ariko ugasangana n'uwo nyine ntago ibyo byose abibona ngo abiha agaciro
ariko nyine nimba ariko yabishatse azigera. nanone kandi ikindi kintu birashoboka ko nawe mushobora gutandukana, ibintu byose birashoboka. Ubundi ikintu cyose ni amahirwe, niba ikintu cyane rwose. None se ko umuntu mukundana amezi 2 mugahita mukora ubukwe kandi mukubaka bigakomeza, ariko hari n'abakundana imyaka 10 ntibabane kandi baramaranye igihe. Rero ikintu cyose ni amahirwe. Iyo ikintu cyaguhiriye kiraguhiriye, kitaguhiriye nyine ntazigera. Ahubwo ubutegurane uranizi ko ufite undi musheri hubwo. Harakone umusore atandukana n'umukobwa afite indi backup hirya gahita afatirana wa wundi bagahita bakomezanya. Nta sheri uragira. Aka kanya kweri njye nawe ni mushiri neganya n'ubifite mu bitekerezo wapi. Aka kanya nta n'uwo nyene nta n'uwo nshaka. Ubuse niki naba narabonye kizima cya cyane nshaka. Ako souvenir ntukajyishyiramo na montage. Nta montage. Nese niki aka kanya nta n'ukwezi nta n'ibyumweru binge bishize ngo umukunzi urumva ibyo ari ibintu wakagomye no kumbaza aho. Ntabikubaza se si ibintu bisanzwe. Kabarira nawe n'ukamba. Uruzi ko umugabo ajya gushyingura umugore we kwirimbi akahava ari gutereta cyuje umugore. Nabo nyine ntabwo ari ntabwo ari mu bintu bitagora abagabo n'ibyo ngibyo nirukanka ajya gutereta abo bandi byankurura no ntabwo uzigera utwongera gukunda kuko nubu kwishana nawe ndakura y'amaso ndacyashaka kubanza kumushyira ku murongo ndebe sha Siveni nusije kumagara umbwira ngo ugiye kumureba no sha ugira ngo azadukubitire hamwe ahora ndi uzi ibintu yankoreye ugiye kureba umuntu umushyire uzi ko yemera kukurega uko nuguhoza umuntu ku nkeke yanakurega kandi nago byemewe ko byose niwe wakoze amakosa yatajya no kubinyemerera Fazari nubundi kure nibariyeho nakigera ibintu umurego waruzanye nago yari kukwangira ngo 1 2 3 ngo bikunde n'ibyari gushoboka kuko nyine wari ubikeneye na wabibona nano yabikoze kugira anyikize yanyemereye kugira ngo anyikize uzikuno n'abantu banje babambwira ati shamana ngo twarababaye ibiki nabo byabacanze ubona nabo batabyumva neza urumva rega iyo ubona abantu ubona bajyanye ubona nyine ari couple nziza nyuma ukabona biranze ni ibintu bitungurana ni ibintu nyine biba bihabanye ahubwo wakibaza niwongera gusura mu rukundo uzagendera kuki ugeranyije n'ukuntu shaniye mutandukane nyine n'ukuntu mwari mwarakundanye ubu ngubu uzagendera kuki nujya gukundana n'undi mukobwa uzareba utarabyaye uzareba utafite suko gusuzugura ko ikunze kumbaza kubibazo bijyanye n'undi mukunzi ibyo uzabimbaza ikindi gihe aka kanya oya kuki uri kumatiriza mu bandi kuki ibintu byose bijyana mu bandi ngo nukunda n'undi mukunzi ngo niki nacyo nani wonyene nago ndabijyamo babarira wambabariye ntabyo uzajyamo nani wenda nzabijyamo simbizi kimwe nuko nuwo turi kumwe ashobora kubona ko yayobye nibyo arimo ari amafuti akongera agahindukira akaza tugafatanya yego aha wagira ngo uracyari guhatiriza wenda kuba kubwira yego ariko bura mu buzima ntugakunde guta umwanya nyine njyewe uruzi ngiye kuno mbaye iyo umuntu anyeretse ko atankeneye nyine ndakorohereza nkuko nguko urimo kwivuna umwinginga ngo ndacyashaka kugerageza amahirwe we yikomereje ubuzima n'umuntu we bari kumwe wowe uracyari kumwe rukanka inyuma uri guta umwanya rero urimo kwitesha igihe ahubwo wagatekereje ibindi biri imbere ukamwikuramo nyine kuko nibishoboka nta muntu uzumva shani yongeye kukubwira ngo ndagukunda icyo cyo kibagirwa kiretse sinzi ukuntu byagenze nanone ni mu gihe nyine biragora uri umuntu ukunda kubyikuramo burundu ngo uvuge ngo ngiye mwikuyemo birarangiye biragora pe ndanabyumva ariko mu gihe ari ngombwa urabikora kugira ngo uryamusinzire nkaje ngo waravuze ngo ugiye kwiyahuza inzoga ugiye kunywa inzoga ngo nyinshi cyane ngo ube umusinzi ibyo se byakemura iki uriyahuza inzoga ube umusinzi shani yayimereye neza aho ari arya aryama ku manywa na nijoro nta kibazo afite wowe ujye kwiyangiza ibyo ni ukwiyangiza mu bwonko kandi kwiyangiza nabyo wangirika vuba kugira ngo wongere ugarukemo nyine biba bigoye niyo mpamvu ngiye kugira ngo nyine ubyibagirwe ndi kwibariza iby'umukobwa kugira ngo ureke kongera gukomeza kumutekereza cyane kuko umutekereza cyane arakuguma mu bitekerezo kandi utazongera kumubona ubu uzasubira mu rugo iwe yarakwemye kongera gusubira mu rugo iwe kumubangamira ko yabikubwiye uzongera ufate tugende ukomange umubwire ngo ikizi
nanjye gusinzi ntacyo. Niba umuntu byanze nimba bikunze byakunze, rero niyo mpamvu ngusaba kubyakira bikarangira. Wari uzi ko ushobora no kunanuka. Hari umuntu ubabara akananuka rwose mu buryo bigaragara ibintu byose. Rero ikintu cya mbere ni ukwakira ukuri, ukakumenya kwaba kwiza cyangwa kwaba kubi, ukabana nako nyine, cyane ko ibyo ni ibintu bishira vuba. Wa mugani hari umuntu wigeze kumbwira ati se souvenir ko yiruka kuri shani ya hari abakobwa beza, hari abakobwa badafite abana, urukundo rero ntabwo rureba ibyo ngibyo, rwaserera z'abagabo n'abana, atura mugabo ko bashobora kuzarwana umunsi yagarutse, ukumva nyine abantu bari kuvutera comment nyinshi. ngiye kora ko nari naramukunze uko ari, ntabwo ibyo kubyara nigize mbyitaho cyangwa se ngo ubuzima bayemo, kubera ko nk'uko bivuze yego umuntu ntiyabura abandi bakobwa abahura nabo hehe na hehe, ariko nyine ukavuga ati ndiyemeje bitewe n'icyo nari naramubonyemo, nabonaga ari umuntu w'umubyeyi kandi mbona ko azi inshingano, azi urugo, afite experience, hari byinshi twagiranaho tu, kubera ko n'undi nshobora kuzana ubutarabyara akambera ikibazo. Kandi ngiye kuri njye abana nta kintu baba bantwaye, ndetse undi simba nzabyara nanjye mba nzabyara, none se ubundi uba ugomba kwiberaho neza, n'ubundi ubuzima ni bugufiya. Cyane nuko naba mfite umutuzo, mfite umuntu unyubaha, dufatanye urugendo, ibindi mba nzi ko n'ubundi nzabisiga mwigendera. Ubwo rero ibintu byo kujya kwanduranya ngo ibiki wapi, niyo mitekerereze yanjye, niko mba meze. Rero wikomeza kwigunga gutyo, uzi ukuntu umeze, wabyihoreye wagira ngo wapfushije umuntu. Ntabwo napfushije, ariko nanone kubura umuntu cyangwa se kuba umuntu mwakundana ukabona agiye kure yawe, uko byagenda kose nyine nawe urababara. Guhera uriya munsi wa mbere duhurira hano bwa mbere na mbere turi kumwe kugeza n'aka kanya sinzira nyine, biba ari ibibazo kuri ngewe nyine, mba nabuze icyo gukora. Niba urukundo ari ukurumera, bibaye na ngombwa sinazanye no gukunda, nuko nyine umuntu abivuga ejo bigahinduka, ariko ubundi kubona umuntu mukundana byo kuri byanyabyo kuri iki gihe biragoye byo kubona umuntu muhuza, kubona umuntu ukumva nawe wumva, biragoye ku mpande zombi. Niyo mpamvu nyine iyo ugize imana ukagira uwo ubona nyuma mugatandukana bibanza kukugora. Mbega shani yawe, gusa hari ikintu kiba kikaba nk'isomo, kino kintu kiba kibaye nk'isomo. Akuze umuntu gukatira nyuma y'iminsi 4-5 mukundanye, utanye abayigisi bawe utanye kujya ubohereza utuvideo wa posting batera comment bati nyine nahisemo, bakaguseka ibintu babambwira. Ejo ndambwiye ukuntu nyine ngo ushaka kumupropose, wabyihoreye. Mana reka mbise kuko birasekeje nubwo bibabaje. Bambwiye ukuntu nyine nguri gutegura ngo kumupropose, ngo kamwambika impeta ejo bundi akimara kukwemera urukundo, nayo nashyushye nahiye, ushaka kugura impeta ibiki, none nyuma nyine byose bibaye zero. Ibyo byose nyine bibaye zero nyine. Nibaze akabyitwaza anambeshyera, byibura niyambwira ati okay sinyishaka ko dukundana kubw'impamvu zanjye bwite, sava wenda ne kuvuga ati byo ragize n'ukuri, nuzi umuntu kwanga akanakubeshyera akagushaka yikosa, ubugome n'ubwana bubi n'Imana yo mwijeze zabimubaza. Nicyo navuga gusa nawe ahari arabizi ko utishimye, shani ya nawe ahari arabizi ko utishimye, wenda warishimye ariko warabizi ko utishimye, ariko nta kindi kintu wakora, nta kindi kintu wamubwira. Nyine nuko abantu turishima, abandi bababaye, abandi bakaba bari abandi bishimye, nuko nguko rero ibintu byose nibwo ubuzima. Ariko ikintu cyiza kibaho cya mbere umuntu uhita ukora no kwiyakira, ukabyakira vuba, ugatangira ubundi buzima. Niba ari gusohoka ugakomeza, nk'ubu turi muri weekend, wakabaye usohotse nk'izi saha, umva tuvuga ati reka mpange nisohokere kugira ngo nyine ugabanye ibibazo, ariko ngo ntiwabikora. Kubera iki? Kubera agahinda. Ngewe icyo ndi gukora nyine ni ukwanga ko wiheba, nyine wumva uri wenyine, wumva agahinda kaguheranye. Ariko niba wumva bidakunda, wowe igihe uzumva ubaye byakunze umeze neza wiyakiriye,
uzambwira ko warangaye nyabo bari gutekereza ibintu byinshi nzakubwira se wa muntu we gutekereza aho kurashira ntabwo ari uko nababuze ahubwo nuko nakunze ari uri kumbabaza uyakunze rero hari indirimbo ndi kumva muri iyi minsi ngo yakunze ngafite wasariye ngo none wasariye ngafite yapfiriye inkundo z'iki gihe niko zisigaye zimeze uwo ukunda afite nawe ndakunda none wakunda ufite yapfiriye byo gupfa nijye bavuga ngo wirukana umugore ngo ugira gute ukazana uwo wekenye gufu ukazana urimira gungwe uzi ukuntu umukobwa twakundanaga mbere namwiyemeyeho ati naho twahurira kuko mfite arakurenze uwo ngo yege byarabaye ariko abona cyagiye nyine twagiye ku mazi urabona narapostinze ahantu hose arabibona ngo aha ngo courage namaze kubera iki nuko nyine ngo wose ngo nuko ngo kuba hafi ko bishaka kuko kenshi twakundaga gupfa ko adakunze kuboneka namwe ati cyane warakurenze naho mwahurira none ubu yego hano ubusebye hano umuntu agusebeje ariko nyine turi gusoza gira ikintu ngagira ijambo bwira abantu basi ikintu nababwira abantu nuko nyine hari igihe utekereza ko ufite umuntu mukundana kandi nawe afite uwakunda urumva bisaba rero ngo ushishoze ikindi abafite abakunzi babo ni byiza bakomereza abakunzi bakundane nababwira iki ariko maze kubona isomo ko buriya ukubwira wese ko agukunze ntabwo aba agukunda hari igihe aba abikubwira afite n'undi abibwira mu gihe rero nawe utarakora ikofi nabonye abakobwa bo bikundira amafaranga ba witonze musore ba witonze kabisa ba witonze ibintu bitware gakeya kuko abakobwa bari hanze hamaze kubona ko nashana nizeraga nimba yankora ibintu nk'ibi nta rukundo rukibaho narwo abantu mudukurikiye rero nk'uko mwabashyigikiye mbere muvuga muti murabashyigikiye rwose urukundo ni rwiza rumeze neza muvuga muti noneho Martine ariyahura ibiki n'ibiki kuri iyi nshuro mujye muri komenti ese wowe ari wowe uri nka Souvenir wowe ari wowe papa mbyirire ntago nzamukira ahora mu muneje nta telefone afite ntaheruka kuvuga ariko ntabwo afite ngo Vestine arayimutwaye ngo bararwanya namubwira ati rero waje hano uri wa undi babanaga ncureke yandaye urumva ahita mwaka telefone ubu asigaye yangara muri Kenya muri Nairobi nta telefone agira naki wapi none ubu aho azayibonera akabona ibi bintu gore yagukatiye kubera ngewe gusa none mudukurikiye mujye muri komenti wowe uri Souvenir kino kintu kikakubaho ugakunda umuntu ukamubwira ari amagambo yose ukamukorera byose nyuma y'iminsi 3 akakubwira ko atagukunda n'impamvu zidafatika mbabwiye impamvu zitagize gute zidafatika wabigenza uti nta kindi kintu wakora mujye muri komenti abantu mwese mwarimo bashyigikiye twaravuga ndakwifuriza ndi mahirwe ya kabiri yo kujya mu rukundo kuko ubu nago navuga ko uru rukundo warugiye moya nta rukundo wagiyemo kubera ko urukundo rw'iminsi 3 se rubaho nuza abantu twatenguke babambwira ati nuko mwarakoze nta kindi badusengeye bifuza ko dukundana tukubaka nari ko tugiye gushaka uretse kujye gushingira indi couple gushingira none uretse ko numvise bavuga ko nawe couple zawe ngo ushingiye n'ubundi ziratandukana none abantu bavuze ngo namahirwe babiha baravuze ati ibi bintu mwashyizemo keza n'ukuntu atera umwaka ase tubudishije kuri uretse aya baravuze ati keza n'ukuntu atera umwaka ibi bintu mumushyizemo na couple ajya ahuza ngo ikomere tugasubireho n'igituma batabana abantu ntago mbizi ariko abantu nge babembwiye mbere keza n'ukuri pe ikibazo ntago ari nge wengende bashingira ariko ikibazo nibo bwabo no singe njya no mu ngo zabo babwire ngo mwubake gutya ntago mbizi abantu bose nashingiye baratandukanye bahanye na divorce Souvenir nawe uragira ati none ndakubeshya ntago ngubeshya abantu bose bashingiye bahana ama divorce rwose pe kuva kera shane we nari kuyisaba rajya bakaganga ni wowe bashingiye nawe ni wowe harimo n'andi mashano ako nawe mwarakoranye ndimo nyine ariko harimo nabandi upfa ko warakandagiye ba Samantha rajya ubwo nabandi Samantha na Shani nyine na Nuzu ni batatu nyine couple 3
none ugize imana ubwo bipfuye n'ubundi wumvaga mutazabana. Oya ngiye numvaga ko ari amagambo abantu bivugira ko n'abantu bazati ngiye sintera umwaka ahubwo ikibazo abantu bavuga ni ibivugwa nanjye nako nabihamije. Ikibazo abantu nkingira sinzi ikibazo baba bafite nimba badakundana n'abantu bagiye kubana simbizi nta wumve ko nta muntu umwe muri bara bose nta numwe banye n'umugabo umwaka bakimara gushyingirana ngo umwaka ushire ni ikibazo cyabo ntago ari ikibazo cyane rero wowe humura sinzagushyingira n'ubundi byapfuye reka dusorezana nigendere cy'ubutaha.